Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka Imana Nyiringabo abaho umugisha abarinde. Uwiteka Umwami Nyiringabo, Umwami Nyiribihe abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uwiteka Umwami Nyiringabo, Umwami Nyiribihe ise wifite imyuka byose abaho umugisha abarebe neza abahwe amahoro. Muranyihanganira ijwi ryanjye ntirimeze neza, ariko turagendana neza mu izina ry'Uwera Imana Nyiringabo. Bavandimwe rero, mbanje gushimira no gusuhuza abo turi kumwe hano mu Rwanda, Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru na hano mu mujyi wa Kigali. Ndashimira abantu bari mu bihugu by'ibituranyi no hirya yaho, ndetse na muri Aziya, Amerika, Burayi n'ahandi. Uburyo mukomeje kuntera inkunga mu bitekerezo, uburyo ndetse mwanyifurije gukira vuba kubw'igitero nahuye nacyo ejo bundi nijoro, byose bigaragaza urukundo rw'abana b'Imana ko rutashize, ko abana b'Imana bagihari kandi muri benshi. Nubwo abana b'umubi ari benshi cyane, ariko n'abana b'Uwiteka nabo ni benshi kandi barahari, kandi urukundo muracyarufite. Uwiteka arambura ukuboko kwe mu nzira zanyu, yigizeyo ikibi cy'amanywa, yigizeyo ikibi cy'ijoro, yigizeyo ikibi kiba mu bantu n'ikibi kiba mu myuka. Tumaze iminsi dushyizeho groupe ya Telegram ya hano mu Rwanda. Ejo nashyizeho na groupe ya diaspora. Ubu ngubu yari irimo abantu bagera muri 5, ariko muri kino gitondo ntamara gucya neza, ni mu rukerera, ariko mu kanya mu masaa 3 saa 4 ndashyiramo abandi bantu. Aha rero nkaba nagira ngo bashe guklarifiya ikintu kimwe cyangwa n'ikindi kigikurikira. Abamaze kugera muri groupe mu Rwanda bamaze kuba muri za 225 ngira ngo. Muri iyo groupe mu Rwanda harimo haratangirwa ibitekerezo byiza, harimo haratangirwa inkunga mu gusobanurira bagenzi banyu batasobanukiwe neza ibintu uko bimeze, mukanabayobora. Navuga yuko ubuyobozi bwa groupe nimwe mu bufite mu maboko. Wenda njye nkaza nje gutunganya ikitameze neza, ariko ibyinshi murabyikorera. Ndabashimye cyane, mbasaba ko mwakomeza guhagarara ku kintu cya discipline, mbasaba yuko mu gihe wenda naba ntangiye kwandika ndimo nigisha, mwajya muba muretse kwandika kugira ngo ibyo nanditse bize kuza biri umujyo umwe, umuntu abikurikirane nta interruption cyangwa interruption ijemo. Ndashimira n'umuvandimwe watanze icyo gitekerezo. Nababwira yuko bavandimwe, ibihe nubwo ari bibi ku isi muri rusange, ariko abana b'Imana bafite ubwihisho n'ubwegamo n'ubwugamo burahari. Uzayoborwa akabimenya, ibyo nabyo azabimenya. Rero icyo nashakaga kuvuga kuri groupe nanone iyo hanze plutôt yo mu Rwanda, nuko abamaze kugeramo ariko ari abantu baba hanze bafite possibilité yo kuba bayivamo, hanyuma kuyivamo neza. Ukora iki? Icyo ukora ugasezera kuri bagenzi bawe mwari muri kumwe muri groupe yo mu Rwanda, hanyuma nkagushyira muri ya yindi. Uvuye mudasezeye nta niyo nagushyiramo. Niba utazi uko babinyereka n'uburyo baho, ngira ngo
uba ukwiye gusezera bagenzi bawe ukavuga ibiti nari muri groupe twabanye neza bagenzi banjye bana b'Imana mukoze urugendo rwiza ngiye mu yindi nk'uko Florence ejo yabikoze kandi bigatungana. Nagira ngo mbabwire ikindi kintu nuko mu buryo nashyizeho groupe yo hanze nabikoze mfitemo abantu 5 none ngiye gushyiramo uwo mwanya ariko nteganya yuko ndi bushyiremo n'abandi. Imiti ndi kunywa rero yo kwivuza byari byanyatatse ibyo ndimo nivuramo iza kundusha imbaraga ndaryama sinabasha gukomeza gushyiramo abantu ariko uyu munsi ndakomeza nshyiramo abantu muri groupe yo hanze. Hanyuma abantu banyandikiye barambwira bati turashaka kugira ngo tube turi muri groupe yo mu Rwanda tube turi no mu yo hanze. Ubwo murumva ako kavuyo swat uraguma muri groupe yo mu Rwanda swat urajya mu yo hanze bigumemo. Icyo nicyo nshobora kwigora nkakora ariko kumbwira ndashaka kuba muri groupe mu Rwanda ariko ndashaka no kuba mu yo hanze ça je dis catégoriquement non. Hanyuma rero groupe yo hanze nabonye ikintu tujya duhuza ni ikintu kijya kumera nk'amasaha kuko ntajya nkunda kuryama akenshi nubwo dukunda kusa nkaho tubonana nabo baba bari mu masaha yo kuruhuka. Mfite amasaha yabo nzabigishirizaho iminsi 3 mu cyumweru niyo mu Rwanda 3 mu cyumweru n'umunsi umwe nzajya mvuganaho n'abantu bose kuri telefone. Buri muntu umuha iminota mikeya ishoboka. Uwo munsi nawo ndaza kumenyesha abantu babe babizi ko uwo munsi nzajya mvugana nabo. Bayeri byaba byiza nabo babwiye hakiri kare no munsi wo kwa kabiri. Munsi wo kwa kabiri abantu bazajya bahamagara buri wese afite ikibazo kimwe cyangwa bibiri abaza nkabimusubiza nkakopa ngafata undi. No munsi wo kwa kabiri twarebye numerology uburyo tuyizemo ndagira ngo bavandimwe mbakorera inzira ku murimo. Numerology ntabwo wayiga mu gitondo ngo nimugoroba ngo nayimenye negative. Numerology ni uburyo bw'ubuhanuzi ugomba kwiga witonze. Urugero nka gematria kuyiga byonyine byagufata uri umuntu w'umuhanga kugira ngo upfe kugerageza kubonamo akantu gatoya byagufata mu gihe kitari munsi y'umwaka. Temuha ubwayo yagufata nk'umwaka. Notaricom yagufata undi mwaka. Uzize zombi ari 3 mu myaka 3 nubwo uri umuntu ushobora gukora numerology ifatika. Rero mutabona ndimo ntanga amataburo muri groupe cyangwa ngira gute mukabona mwatangiye gukora utwo tuntu mugire ngo haraho mwari mwagera negative. Ugende gakeya mutwaze gakeya mwige neza kandi muzamenya. Gusa icyo nshaka nuko abantu bamenye ibi ngibi kandi ndashaka yuko abantu bazajya babyikorera kuko kuza kumbwira ngo nkorera consultation spirituelle narabivuze iyo buntware iminsi 2 nta kindi kintu nkora uzayishyura kandi mu buryo buhenze. Nawe babwiye ntakizajya munsi y'ibihumbi 200-300 bitewe n'ibyo baza. Rero niyo mpamvu je préfère mpitamo yuko namwareka nkabigisha mukabimenya ariko uzumva ashaka kumenya ibyo mu buryo bwihuse ubo akabyishyura ubwo it's up to you. Zabigukorera ariko uzabyishyura. Uyu munsi tugiye kureba tuvuye kuri numerology kubera yuko hari izindi mansi cyangwa se ubundi buryo bwo kumenya ibiriho bujyana na numerology birajyana. Naberetse ibya buji ijyana na numerology ijyana na astrology. Ubu ngubu uyu munsi tugiye kureba ibijyanye n'indorerwamo. Ibi bijyanye n'indorerwamo babyita la catoptromancie. Catoptromancie mu byumve neza ni kato ni ca na a na ta na o na pa na ta na ra ngufiya na o na ma na a na
na ca na i na e. Cartography rero ni ubuhanuzi bukoresheje indorerwamo. Indorerwamo bavandimwe nababwiye kwirinda kujya murara muzirangaje n'ibiki. Uyu munsi mugiye kumenya impamvu yabyo, mugiye kuyimenya. Cartography rero ni ubuhanuzi bukoresha indorerwamo ikakwereka amashusho akwereka ibyabaye by'igihe cyashize, iby'igihe se urimo muri uwo mwanya n'igihe kizaza. Ubu buhanuzi bukoresha icyo bita subconscient cyangwa subconscious, kandi mu buryo nyabwo. Iyi ni mansi cyangwa ni uburyo bw'ubuhanuzi bw'abanyembaraga mu mutima. Munyumve neza icyo mvuga bavandimwe, ni uburyo bw'abantu bakoresha ari abantu bafite imbaraga z'umutima, imbaraga zo muri roho n'imbaraga zo mu bugingo. Ntabwo ikorwa n'ubonetse wese. Ibi bisaba umuntu udatinya imyuka mibi namba, bisaba umuntu udatinya amashitani, byitwa amashitani cyangwa amagini cyangwa amahembe, cyangwa ngo atinye abazimu n'indi myuka mibi yo muri ba astral, yo mu isi yo hasi. Iyi mansi, kuvuga mansi ni yitwa cartography. Mansi ni forme y'ubuhanuzi. Iyi mansi ni iyo gukorana ubwitonzi cyane mu buryo bukomeye. Ntabwo ari yo gukinishwa wenda ngo uvuge ngo ngiye gukora amaji branche, ngo ndaje ngo ndayikora uko niboneye, cyangwa ngo ugiye ngo nkora amaji noire, ngo ubwo ndi muri amaji noire, ngo nta myuka nirwa mbonana nayo. Titegure, uribeshya complètement. Iyi ngiyi ntabwo ari yo guhugukira. Cartography irakaze kandi irakomeye. Ntabwo uburyo ikora ari ubusanzwe nk'uko ibindi bikora. Njyewe icyo nyikundira ni iki? Isaba umuntu wasobanukiwe neza, mwubaka akantu bavandimwe, wasobanukiwe neza ubutware bwose bw'Imana ku myuka yose ibaho. Ndagasubiramo. Isaba umuntu wasobanukiwe neza ubutware bwose bw'Imana isumba byose, data wa twese, ku myuka yose ibaho. Umuntu wizera mu buryo bw'umwana w'Imana akaba azi ko nta kibaho na kimwe cyakunyeganyeza, nubwo utabura kubona ibimenyetso nyine, ariko ukaba uzi yuko nta cyakunyeganyeza ngo kigutsinde uhagaze mu mwanya wo kuba umwana w'Imana. Kereka ari igihe cyashyizweho kigeze, ariko nta gishobora nta mwuka ubaho n'umwe ushobora kukunyeganyeza iyo wamenye iri banga yuko uhagaze mu butware bw'umwana w'Imana, uhagaze neza akaba azi yuko Imana ifite ubutware bwose ku myuka yose ibaho. Ubu nguwo ni ukwiye gukora iyi mansi. Ikindi gukundira nuko ntabwo bubeshya, kandi bituma ubona ishusho nyayo y'imyuka runaka, atari amashusho yashyizweho n'abana b'abantu. Buriya mujya mubona, muzabibona wenda no ku video cyangwa se amashusho nzajya nkora berekana daimoni imeze gutya na gutya na gutya, ariko rero manje mbe babwiza ukuri, daimoni urayihamagara ajya ko ukabona imbere yawe hahagaze umwuka runaka usa neza, ubona ufite ishusho nziza. Hariya bakaba muri ya Concile de Braga ya Eglise Catholique barayishushanyije, ifite imitwe itatu, ifite ibyinyo birebire n'ibiki, ukabona umwuka uje aho ngaho bakoresheje so yawo cyangwa bakoresheje ikimenyetso cyabo mu kuwuhamagara, ukabona haje umwuka umuntu wenda w'umusore, cyangwa ukabona hahagaze akana k'agahungu k'akabebe k'imyaka 3, kandi uwo mwuka umaze imyaka 1000, cyangwa ukabona haje umuntu w'umusaza witonze urimo kukureba. Nuko ibyo baba bavuga n'ibiki byose ni ukuyobya, kubera yuko bazi ko ibyo byose bakorana.
urumva we bakakwereka ko ari bibi kugira ngo utinye, ariko ishusho bakweretse si yo yo nanaho bihuriye. Bakakwereka Baphomet afite amabere, afite n'ibirenge by'ihene, ibinono, afite amahembe gutya na gutya, ariko wahamagara wareba ugasanga nta hantu bihuriye. Ni ukubera iki? Berekanye amashusho asa nabi kugira ngo bayobye abantu, nushaka guhamagara wambuka ngo urebe amenye imyuka kwibaho, umenye. Rega burya hari ikintu mutajya mumenya abavandimwe, ntayitinya itarungurutse. Ni ukuvuga ngo nugira gutyo ukareba hari hakurya ukabona ko ya myuka ihariye, nibwo uzamenya ubwoko bw'umwuka uriwo, nibwo uzamenya umwuka uriwo wowe. Sasa baravuga iby'imyuka ukavuza abahanda ibya Satani n'ibiki, kandi wowe ikiguhagazemo ni kibi kurusha wa mwuka urimo uvuga. Niba hari uwo wakagombye gutinya mu myuka ibaho ni wowe. Arewe ndakubwiza ukuri, nta mwuka mubi wagutera ubwoba kurusha ububi bwawe bukurimo. Narabibabwiye nti ino si iramutse bifite bameta amacumu Claude babiri ya bastinga, nari nzi icyo mvuga. Iby'abandi ntabwo mbivuze, ntabwo mbarimo, nabo bisuzume ba Claude bandi. Ariko noneho ntibakababeshye ngo imyuka mibi ngo iragira gutya ngo iragira gutya. No, buriya nta mwuka mubi uzagutera utanyuze mu ngeso zawe mbi. Ndabisubiramo, nta n'umwuka mubi uzagutera udakoreshejwe n'umwana w'umuntu. Ubu se ibyo naraye ndwara nabyo ejo bundi mu ijoro ry'ejo bundi kuva saa 7 kugera ryari, si umuntu se wari uhagaze yamagara imbere y'umuryango yihindura ipusi y'umukara, yihindura umuntu gutyo anteza indijo, ariko ndahaguruka igihe kigeze ndwana nk'umwana w'Imana, nuko umwuka umusubiza aho waturutse. Ariko ntabwo waziye mu ngeso zanjye mbi, nuko bera abantu nari maze iminsi nirukanamo imyuka mibi. Noneho abarozi bakoresha iyo myuka, kandi abo barozi n'abantu baraterana, bohereza umwe muri bo bita ko ari umuhanga, ashinga aho ngaho ngo aje ngo kunyereka ko akaze. Nta mwuka wigeze uza kuntera wonyine, nta n'igihe nahura nayo. Bose abantu muhura nabo burya ku munsi ntushobora guhura n'abantu 50 hatarimwo abantu 10 bambaye umubiri kandi atari abantu. Urumva, nta mwuka mubi uzagutera wizanye, uzaca mu ngeso zawe mbi, uzaca mu kintu kibi wakoze wowe, uzoherezwa n'umuntu, ariko nta mwuka mubi uzagutera muvandimwe wizanye, ntabwo bibaho. Urumva, iyo umenye ya myuka ukareba amashusho yayo nyayo, nibwo umenya ubwoko bw'umwuka uriho, nibwo umenya ukuntu ufite imbaraga ziruta iyo myuka, nibwo ubona ukuntu wisuzuguye, nibwo ubona ukuntu wishyize ahantu habi bitewe n'ayo madini, nibwo ubona ukuntu bya bindi bagushuka ngo ribata Satani, ngo akanagira Satani, hanyuma mu mwanya ukaba urazamura amajipo bagusambanya cyangwa se bayakuzamura nawe. Satani wakanagira ni iyihe, hanyuma ikurimo ni iyihe? Uri umupasiteri uri muri akanyaga Satani, ariko urimo urasambanya abagore b'abandi wabamaze. Satani wirukana ni iyihe, wowe uri iyihe? Uwiteka arimo arabagaragaza mu byo mukora. Mujye mutinyuka. Iyi si mbibabwiye nk'ubuhanuzi bana b'Imana, iyi si abayivutsemo bose muri kino gihe swati n'abana b'umubi, abandi n'abana b'Imana. Icyo ni kimwe. Abayivutsemo ari abana b'Imana, muri abarwanyi. Uzabyirengagiza biramureba. Imyuka izamwereka, izasya itanditse, kandi iyo myuka izakoreshwa n'abantu. Ndashaka kuvuga iki? Ibi bihe turimo ni ibihe bikomeye. Imbaraga z'umwijima zimwe ziregeranya isi, zihindura umudugudu kugira ngo zibone uko zikubitira mu mufuka abana b'Imana. Barabamarira mu nkingo no muri za covid bahimbye z'ibinyoma, bahimbye bagashyira aho ngaho kugira ngo babegeranye. Barimo barabashyiramo za microchip n'ibindi. Iki ni cya gihe Uwiteka yavuze ngo abazaba bazi ubwenge bazave mu migi bajye mu byaro no mu mashyamba. Hanyuma uko bari ngo babegeranya bakubitira mu gafuka,
uzavuga ngo reka ngo jyewe ngo icyangombwa ngo nuko ngo ndi umwana w'Imana mbizi ngo nzagenda, bazagutegeka bagukoreshe, uzafata umupanga uteme so na nyoko mu gihe runaka, kuko barakuyobora. Mu minsi iri imbere nimumenya ukuntu abazungu basigaye bafite capacité yo gutegeka kuza pensée collective, ibitekerezo by'abantu benshi, bakabitegeka abantu bakaba bahaguruka bakagenda bagakuraho ubutegetsi, bagasenya bakamara abantu, bakica abandi. Umunsi mwamenye uburyo babikoze muzumirwa. Ijambo ry'Uwiteka riravuga ngo niba udakonje ntubire, ukabura akazu yazigenda kuruka. Konja ukonje ube barafu, it's okay. Bira userure. Nibyo kuvuga ngo uri hagati, no, ntabwo bishoboka. Umuntu ukora iyi mansi ni umuntu wasobanukiwe iby'imyuka, wasobanukiwe uwo ari we, akabazi yuko nta mwuka wamugiraho urutabi, akabazi neza yuko ingeso ze mbi arizo zayikurura, akabazi yuko n'umwana w'umuntu begeranye barebana imbere ari we uyimwoherereza. Iyi katoptromansi ni icyo ngicyo nyikundira, nubwo hajemo natandukire nkajya ku ruhande, ariko nabyo byari ngombwa ko mbivuga. Ubuhanuzi ntabwo byabeshya kandi butuma ubona ishusho nyayo y'imyuka runaka utaruzi. Reka ya mashusho y'abana abantu bashyizeho nyine kugira ngo batuyobye. Iyi mansi rero ikunze gusubiza ku bibazo bijyanye nanone n'urukundo n'amakuru arwerekeyeho. Nize imbaraga z'ubuhanuzi ziri muri iyi mansi kandi zimaze igihe kingana iki? Iyi mansi imaze ibinyabihumbi. Katoptromansi yabyawe n'indi forume y'ubuhanuzi ikoreshwa cyangwa yakoreshaga uruhande runyeganyega kandi rubonerana nk'indorerwamo ari rwo rw'amazi. Donc bafataga amazi bakashyira mu kintu, noneho kwa kundi abengerana hazamo ishusho, icyo bita reflection, hanyuma bagakoresha uko kunyeganyega kw'amazi no kubengerana kwayo. Iyo mansi rero yakoreshaga amazi bayitaga hydromancy. Iyi nzira rero y'ubuhanuzi imaze imyaka irenga 4600. Ntabwo mvuga kugeza uyu munsi, ndavuga mbere y'ivuka ry'uwiswe Yesu Kristo, cyangwa mbere y'imyaka 2000. Yari imaze imyaka 4600, kuko icyo gendererwamo zitaraza bakoreshaga bronze, cuivre n'ibindi bibengerana, bakabisiga amavuta bikabengerana n'ibyuma cyangwa urutare, bakabisena neza cyane, bigasigwa n'amavuta, ubundi bigatuma bibengerana, noneho bakabikoresha nk'indorerwamo. Byari biriho n'izo ndorerwamo zari ziriho kera. Iyi forme ya divination yaboneye izuba cyangwa yavukiye muri Mesopotamia no mu Bakarudaya. Mesopotamia ni muri za Irani, mu Bakarudaya no muri za Iraq. Hariya ahantu bavandimwe, buriya mu bihugu nkunda ku isi igihugu cya Irani kibamo. Kiriya gihugu cya Irani kibamo abantu b'abanyabwenge, kibamo abantu b'abanyabwenge mu bintu by'imyuka. Niyo mpamvu ubona imyaka n'imyaka ishize bagashaka buhati bashaka kugisenya bikabananira. Kibamo abantu badatinya, kibamo ubwoko buri fier, bagira ishema n'isheja, bakarwana ku myemerere yabo, atari kuvuga ngo nuko ari abayisilamu gusa, no, ahubwo bafite uburyo bateye mentalite, imitekerereze y'imbere, n'abantu buzuye cyane. Muzamureba icyo bazakora, mubyumve neza. Iyi forme ya divination yaboneye izuba muri Mesopotamia no muri Bakarudaya, kandi nibo bayikoreshaga cyane, nyine na bya byuma bya cuivre, argent bibengerana. Indorerwamo rero bavuga ko, kandi ngenzi neza yuko iteka iyo uguze indorerwamo wowe ku giti cyawe, directly imyuka y'abantu bawe, ndavuga za roho zabo, abagiye abatashye, ihita ibona
navuga nka rezo, nka kwa kundi ufite telefone ukabona uturongo twa rezo tuvuye kuri tubiri tubaye 3 4 5. Donc ya myuka ihita ibona ibonye communication nawe uburyo yakwegera. Ariko aha ndavuga yuko iyo myuka itaza ikwegera muri ya ndorerwamo ishaka kukwica, ahubwo ibishaka kugira ngo igire uburyo yakugera nk'inama mu buzima. Hariho nk'ibyo iba ibona. Urugero, hariho nk'ukuntu tuvuka tukabaho ngaho, hanyuma ababyeyi bacu bamara kwigendera tugatangira kurwanirira amasambu. Hari isambu ubona uborana n'umuntu wo mu muryango runaka, abagiye bawe bo muri famiye bo bakaba baza amakuru yayo yuko ushobora kuba uri muburana amahugu, ukayiburana ejo ukabona barakuroze uyiguyeho, ntuyitwaye uranapfuye kandi n'ukoroze nawe azayisika. Byumva hagiye mwumva abanyarasenge b'abantu byo bagiye babakorera bakabahindura ibigoryi kuko ko basaza babo bapfuye bagasigara n'abana babo, nabanye na wabo byo bakoze n'ibindi kimwe n'abana bagiye bahinduka banyarasenge cyangwa bagahinduka abanye na wabo bakababera babi. Ibyo ni ibintu byagiye biba hirya no hino. Dupfa ubutaka uzajyamo nk'umubiri bukakwereka uko wabukandagiye nabwo bukakwigizaho nkana. Nashaka kuvuga rero yuko iyo wowe Claude uguze indorerwamo directement hari imyuka y'abantu bawe yagiye ihita ibona rezo izamutse ikaza ikajya hafi muri ya ndorerwamo, ntibashe kwimanifesta cyangwa kwiyerekana, ariko byagera ninjoro igashaka uburyo yakuvugisha, yasohoka muri ya ndorerwamo ikaza mu nzozi zawe, yakwereka se ko iri aho ngaho ikoresheje ubundi buryo. Ariko imyuka ihita ibona connection. Indorerwamo nicyo kintu nababwiriye yuko indorerwamo ukwiye kujya muyitondera, ku manywa yikoreshe sawa, ariko ninjoro twikira kuko imbaraga ufite z'umutima n'ubumenyi ufite ku myuka niba bikiri hasi, nubona nuza kuryama ugatangira kujuterwa n'ibintu utazi, uzajya kwivuza imyaka n'imyaka, ugaburira abapfumu imyaka n'imyaka, bakurye imyaka n'imyaniko, uzagende indorerwamo yibereye hariya ariko burwayi ufite kandi ntabyo bazakubwira kubera ko babonye umugati. Niyo mpamvu bararabantera kuko mbashyira ku karubanda. Rero iyo uguze ya ndorerwamo imyuka y'abatashye itangira kuza ishaka gucamo kugira ngo ikuyobore mu buryo bwo kudutera inkunga ngo tubeho neza, atari bya bindi batubeshya ko imyuka y'abacu ari abazimu batwanga bahora bashaka kuturimbura, ariko bakatwigisha Imana y'abasekuruza babo kandi tukayikurikira. Twarahabye cyane sinzi uko tumeze. Ikindi nababwira ngaho nuko abana bari hagati y'imyaka igera kuri 5 kuva kuri 5 cyangwa 4, hariho ababa baretreduwe kuzamura kugera kuri 12, birazwi ko bo bagira ubuhanga bwo gusoma no kubona amashusho nyayo abari mu ndorerwamo. Ubwoko bw'abantu bitwa abagereki murabazi, nibo ba mbere bazwi ko aribo bakoresha ubuhanuzi bukoresheje amazi. Ubuhanuzi bwabo ni hydromancy, ni ibintu byabo barabizi cyane, ni abahanga muri byo, ariko bo baje no kubuvangamo ubu buhanuzi bukoresha indorerwamo aribwo bwa catoptromancy. Bo rero babikora batya, bafata umugozi ukozwe mu budodo bw'umwenda, mu budodo nyine busanzwe, bakabuzirika kuri ya ndorerwamo, hanyuma bakayijabika mu mazi, ariko akenshi ayo mazi agomba kuba ari amazi tonko bikora nko mwiriba ahantu, cyangwa se akaba ari amazi y'isoko. Iyo bakuruye uwo mugozi rero bamaze kuvuga amazina y'uwaje guhanuza, ya ndorerwamo iza irimo amashusho agaragaza uburyo uwaje guhanuza ameze mu mubiri. Ashobora kuzamuka harimo ibintu umuntu urimo kugrimasa, ufite ibintu by'amagrimase shinyitse meze ukuntu, cyangwa se abubabaye nuko. Ariko iyo arwaye cyangwa arozwe n'ibindi byose biraza bikagaragara, biraboneka. Kubera ukuntu amadini yasabeje rero ndetse akanatuka ubuhanuzi ngo ni inzira y'abarozi ikwiye kurimburwa bakanicwa, byatumye ubuhanuzi bukorwa mu bwihisho.
abantu benshi ntibabumenya, n'ababuzi baryumaho barinumira baraceceka cyangwa bakanihisha. Ibi ngibi njye natangiye kubimenya mu myaka 14 15, hari akantu k'agahungu kakiri k'umugenda kari aho ngaho nibera muri akorobasi, ariko nataha ngifata indorerwamo mu cyumba. Nari mfite ikiringiti cya kera bitaga ikiringiti cya zamu, murakizi? Nyarwanda ndumva mukizi. Byakorerwaga hariya muri Rwantexco za Kabuye, noneho ku manywa nagishyira mu idirishya mu cyumba cyanjye, akaba umwijima ukaze cyane, abanzi barabizi ibyo mvuga. Nuko noneho narangiza nkafata indorerwamo, nkacana buji, ngashyira hariya, ubundi nkirebera ibyo nshaka kureba. Nari nkiri mutoya. Kera rero abana b'abakobwa, ndababwira ibyo ngibyo bya buji ko bikora nyine n'indorerwamo. Kera abana b'abakobwa babaga bategereje abagabo, aha ngaha ni mu bihugu by'iyo ngiyo bayikoreshaga, bategereje gusabwa no kurongorwa. Murabizi ni igihe umukobwa aba ashaka kubaka urugo, ni igihe cyiza. Nuko umukobwa bamutumaga indorerwamo y'isugi. Indorerwamo y'isugi ukuntu nayiguraga, habaga hari ahantu hari indorerwamo zifunitse mu bipapuro, mwumva ako kantu. Noneho akagenda akabona ahantu zishinze ziri mu bipapuro, nta n'imwe umuntu yari yireberamo. Noneho akagenda azikoraho, agenda gahoraho azikoraho, ariko akora ku bipapuro b'inyuma y'indorerwamo, adakora ku ndorerwamo irimo imbere. Noneho hari ukuntu iyo yabaga arimo akora ku ndorerwamo yumvaga imwe ayikwazeho, akumva agize akantu kameze nk'amashanyarazi amufashe. Iyo yabaga ari indorerwamo ye. Noneho agahita avuga ati ndashaka iyi ngiyi. Bakayivanamo ifunitse, bakayimuha ifunitse, akayitwara ifunitse, akayigeza mu rugo ifunitse. Yagera mu rugo, hari utuntu babaga bamutegetse kwiyuhagira, garama runaka za marijorene, garama runaka za timu, garama runaka za romare, garama runaka za gingembre, tangawizi nyine, garama runaka z'utuntu gutyo gutyo. Akakora bain energetique, akiyuhagira. Yamara kwiyuhagira, ibyo ni ibintu bituma imyanda ikuvaho y'imyaku n'inyatsi n'ibiki. Noneho umubiri wawe ukaba usa nk'ufunguye inzira ya roho n'ubugingo, ku buryo bikominikana n'ibyo hakurya. Nzabireka uburyo iyo ushaka kujya kureba ubuzima bwawe bwahise ukoresha n'ibyo bintu. Noneho ibyo ngibyo yamara kubiteka akabyiyuhagira, yamara kubyiyuhagira akambara ikanzu y'umweru y'isugi atigeze yambara na rimwe, yabaga nayo yayiguze. Hanyuma ya kanzu 5:55 z'ijoro yabaga amaze gukaraba, akisiga amavuta runaka nayo yategetswe runaka, yakarabye icyo bita les huiles essentielles. Hanyuma yakanzu akayishyiramo, akamara kuyimanura 6 z'ijoro zuzuye, agahita agenda afite buji y'umweru iri charge. Donc yayisize amavuta, ukuntu charge buji ukayisiga amavuta ya yerayo. Hari uko umanura cyangwa uko uzamuka bitewe n'icyo ushaka gukora. Buji iba charge igahinduka buji magique ukoresheje amavuta ya yerayo. Harya narabibabwiye, abarimu tuvuga nk'aya ndongo cyangwa se nk'aya bagombozi, mujye mutubabarira, hari ibyo tuba twaravuze tutabyibuka. Noneho rero yamara kuyisharija, agakuraho cya gipapuro bw'indorerwamo. Babaga bafite ikintu cy'ikibaho kimeze nk'ikadire y'urugi ayiterekamo, hakaba hari ameza aza agaterekaho ya buji. Yarangiza agakuraho cya gipapuro. Iyi nzira bategekaga yo gukoraho igipapuro njyewe si yo nkoresha. Njyewe ahubwo prefera ko umuntu atereka ya buji akabanza akayicana, hanyuma njyewe nkategeka ko ku ruhande ahashyira n'ububani kugira ngo umwotsi w'ububani uzamuke. Ariko bo baravugaga ngo abanze akureho igipapuro, namara gukuraho igipapuro acane buji yonyine,
hanyuma aze kuvuga amagambo runaka ajyanye no kumenya uzagushaka. Ntabwo ari uguhamagara izina runaka, ntabwo ari uguhamagara umwuka runaka, ahubwo habagaho nko kuvuga uti ndahamagara imbaraga z'ijuru kugira ngo zinyereke ubugingo bugenzi bwanjye tugomba kubana muri buno buzima. Ainsi soit-il, bibe bityo. Nuko agatuza, hashira akanya akabona ishusho y'umusore runaka ije mu ndorerwamo ihise yigendera. Agasanga ni umuhungu azi baturanye cyangwa wakura atajya anatekereza, cyangwa agasanga nta n'ahantu amuzi na hamwe. Iyo yasangaga amuzi ubwo yahitaga amenya aho ruzingiye. Iyo yasangaga atamuzi yabikaga ya shusho mu mutwe, hanyuma igihe runaka amubaza aza kumurambagiza akazabona wa wundi akamumenya. Nuko ukabona arimo arabenga ariko yagera ku wincakarafuri hari akavuga ati dore wanjye nuriye, uriya niwe nshaka. Abantu bakibaza uko nahisemo uwo muntu, ariko babana bakaba aribo bazibanira amahoro. Ibyo byaterwaga n'iki? Murumva hari ibintu byinshi bavandimwe mwahishwe, niyo mpamvu muhora muri za divorce, muhora mu biki, byaradushoboye byaratuzonze, ariko bana b'Imana mu gihe gikwiye no mu buryo bukwiye murimo muramenya ukuri. Njyewe rero ntegeka umuntu yuko we uburyo yabikora yanderugamo nubasha kuyibona muri iki gihe, kuko kuzifunika abanyarwanda byatunaniye tutabizi ibyo bintu, ntabwo tuzi impamvu yabyo. Abenshi mubwira ko wayikorera, ukagenda ukagura ikirahure ukaza ukagisiga irange mu rugo, wamara kugisiga irange kikumuka, ukirinda ko umwana wawe cyangwa se mushiki wawe cyangwa se musaza wawe undi muntu aza akirebamo, yamara kuma hanyuma ukayifunika ukayibika. Niba uri umukobwa ukaza kwambara ikanzu y'umweru umaze kwiyuhagira ibyo nakubwiye, ukaza gushinga buji, ukabanza ugacana buji, ukabanza ugacana ububani, yanderugamo ukayifunukura, hanyuma ukavuga amagambo nkubwiye, hanyuma ukareba. Ariko ibi ngibi nirinda kubibwira abantu kubera ko hari igihe abonamo ikintu cyamutera ubwoba akaba yanasara. Ni ukuvuga ngo ibi bisaba kubikorera umuntu ufite imbaraga z'umutima, utagendera kuri bya bindi batubwira ngo ngo abazimungu, ngo imyuka mibi, ngo izo prejudices ziri primitif, akaba yarazirenze. Uwo ngo niwe nshobora kubibwira. Nuko nababwira ko abenshi bazi n'inkuru z'umukobwa witwa Vladimir. Ni umukobwa ugaragara, ni fantôme, ni umuzimu w'umukobwa ugaragara yambaye ikanzu y'umweru, yari umukobwa w'isugi, agaragara yambaye ikanzu y'umweru iriho amaraso menshi, arimo ashaka son mari, umugabo we. Uyu mukobwa bivuga yuko yishwe kera cyane, hari mu ijoro ry'ubukwe bwe, hanyuma agiye kwitunganya mu cyumba abantu baramugambanira, hazamo na sorcellerie byo kumuroga, hanyuma abahungu baraza bamufata ku ngufu, baramukubita, bamufashe ku ngufu, barangije baramuteragura n'ibyuma baramwica. Roho ye rero igira imbaraga zo kwanga kujya hakurya kuruhuka. Nuko marayika aje ayibwiye ati mva ujye kuruhuka. Roho iravuga iti no, ngiye ngomba kujya kubaza icyo nazize, nari umukobwa w'isugi, ntawe nahemukiye, ntawe nagize gute. Uwo mukobwa rero akunda kugaruka guhanta cyangwa se gutera abantu muri ibyo bihugu za Ecosse, Irlande, France, Belgique, hehe. Ariko iyo uri umupraticien ushaka kumureba, ufata indererwamo, hanyuma isaha runaka ukavuga amagambo runaka, ukavuga izina rye, azamo. Ushobora gushiguka inzara z'amano zikavamo, zigasigara ziri hariya hasi ku ruhande, kandi aho zivuye agasigara ahumye nkaho zavuye mu myaka 5 ishize. Biro ni ibintu bisaba umuntu ufite imbaraga zikaze cyane. Rero Vladimir ni uko nguko yishwe, abantu baramuzi. Kumuhamagara rero udafite imbaraga zihagije, my friend, urasara. Ubu buhanuzi bukorwa bute? Ubu buhanuzi bukorerwa mu cyumba ahantu hatuje cyane, aho uwaje guhanuza aza kuba yicaye atuje. Ubwoko bw'indererwamo bukoreshwa ntabwo ari cyo cyangombwa, iyo ariyo yose irabikora.
iyo ari yo yose ibana na ya myuka y'abacu batashye upfa kuba bamaze kuyifata uhita ukurura direct roho zabo. Icyangombwa nuko iyo ndorerwamo uyitereka neza ihamye ku buryo ya buji aho ishinze iza kuba igaragara muri ya ndorerwamo neza, kandi ya buji ikaba iteretse ku kintu kitanyeganyega, na ndorerwamo iteretse ku buryo itanyeganyega, kimwe gihagaze avec stabilité, with stability. Ariko noneho ikindi cyangombwa nuko iyo ndorerwamo nta wundi murimo iba ikora, kandi ko nta wundi muntu uba yakayigaragaramo ngo yireberemo. Nta yindi shusho y'umuntu igomba kuba yaragaragayemo namba. Igihe rero itarimo gukoreshwa igomba kuba itwikiriye igitambaro cyangwa ishuka y'umweru. Bigenda gute rero? Ahangaha ndavuga nkurikije amategeko bavuga umuntu akurikiza nyine mu buryo nabyizemo, ariko nyango mbabwire bavandimwe yuko izi muri recherche esoterique no muri izi nyigisho za spiritualité uriga ukiga ibintu runaka, ariko wowe ukagira capacité n'impano zawe ku buryo wowe ikintu gikorwa n'akanaka muri ubu buryo ugikora uko nguko, kandi kikarushaho kuba cyiza. Donc buri muntu afite impano yawe, akagira n'uburyo amodifiye ibintu kuko ari bijyanye nawe, kandi mu buryo abikoreho modification bukaba ari uburyo bijyanye na intuition, donc buvuye mu buryo bw'umwuka bavuye ahantu. Utereka buji rero ku meza nkurikije amategeko uko nabyize kera ndakahungu gatoya, kuri utereka buji ku meza. Yize ufata ikintu cy'ikimaza kiremereye cyangwa se akameza kari stable ugaterekaho buji, hanyuma hirya ugaterekaho indorerwamo. Ibyo kwegeka ku kibamba se ntabwo biba byiza kuko ibisa nk'ireba hejuru iberamye, bisaba indorerwamo bihagaze neza droitement, donc ishinze neza. Ni wowe kureba ibyo wayitega neza ku buryo itari bize kunyeganyega. Nyuma y'iyo buji rero uhatereka indorerwamo nko muri santimetero 20 cyangwa se 15 gutyo, nawe uba uri hakuno ya buji. Indorerwamo iyo ikaba iri hakurya ya buji, donc hagati yawe n'indorerwamo harimo buji, hanyuma ugacana ya buji. Wewe nk'umupraticien icyo ukora wa mu consultant, donc waje kukubwira ko ashaka kwivuza niwe uzana ugatereka aho ngaho, hanyuma akareba mu ndorerwamo yayindiri hakurya. Wowe umupraticien umuri ruhande ni wowe uza kubona, ntago ari wa wundi waje kugukonsulta uri buze kubona. Oya, wowe w'umupraticien w'umagicien se cyangwa se w'umuhanuzi ni wowe uri buze kubona. Ariko wa wundi ukuri imbere urimo kureba mu ndorerwamo uraza gusanga arimo yitegereza urumuri rwa buji rurimo rugaragaramo, ubundi arebe buji muri imbere, ubundi yongera arebe mu ndorerwamo, arimo yibaza ibintu urimo ukora, arimo yibaza ko mwese kuroka, arimo yibaza se ko ibyo bintu biteye ubwoba, ubundi ubone akanagushwa amaso ati ahantu usingi ubona mpavuye nubwo nahizanye nuko. Ariko wowe umupraticien hari icyo ukora. Mbere yuko utangira pratique zawe nk'umupraticien, nababwira yuko hagati ya buji n'indorerwamo hazamo icyo bita aro cyangwa haro. Ni akantu kajya kazamo kameze nk'ishusho iva mu rumuri, igatera akantu kameze nk'akotsi, cyangwa se donc ukabona hari akantu kameze nk'agashyuhe karaho, kameze nk'akotsi karaho, nk'umuriro utari waka neza. Nakita nk'igihu cy'ubushyuhe. Umupraticien rero iyo amaze kubona kaje aho ngaho niho we mentaloma mu mutwe abaza ikibazo wa wundi yaje kubaza, waje kumukonsulta. Waje kumukonsulta ndumva nasarahira kamaze mwakantu. Nihangane bana b'Imana, nanjye singewe, nihangane. Umupraticien
abaza ikibazo mantaroma ngo ntabwo mbabwiye icyo ndi kunywa ntibabwiye se ndimo ndanywa amazi y'akazuyazi arimo agafu ka gikukuru pafu ujya munywa gikukuru iseye umupratisien abaza mantaroma ikibazo yandererwamo ariko atabaza indererwamo komutera ahubwo abaza ya myuka y'uwo nguwo uri imbere y'indererwamo abaza ya myuka irimo imbere akayibaza ikibazo runaka noneho mu buryo butunguranye muri ya ndererwamo hazamo ishusho igacamo gutya nk'isegonda rimwe ariko wa mupratisien abasha kuyibona agahagarika le temps et l'espace igihe n'ikirere byose akabihagarika muri we agahita areba ya shusho akamera nk'aho ayifotoye muri we yarangiza akaza kubaza wa muntu we ati ishusho imeze gutya na gutya bayibonye akenshi ugasanga na wa muntu ati numvishe muri njyewe mbonye ishusho imeze gutya ariko ati ngize ngo nibonye mu mutwe muri njyewe kumbe iciye mu imbere mu ndererwamo kamubwira ati ubonye ari inde undi ati mbonye ari sogokuru umupratisien ahita amenya niba ari sekuru nk'umwuka ushatse kugira inama uwo mwana umupratisien aho ngaho ahavana amakuru menshi cyane menshi akabona uko asubiza wa wundi waje kumureba iyo myuka rero niza kugaragara muri yandurerwamo igisubizo aha uwo muntu kiza muri ka kantu k'agacu kameze nk'ubushyuhe hakagaragaramo ya shusho nuko ubwo ngubwo umuntu agatahana igisubizo cye kandi biba mu mwanya muto cyane nguko rero uko bikorwa ariko njyewe pratique yabyo uko nikora mfite uburyo ngoramo indererwamo aguha amarange ukagenda ngura gutegeka kugura ikirahure cya santimetero 30 kuri 30 n'urugero ukagenda ukakigura ukakizana gifunitse mubwira ko numara kukigura bamaze kugikata bagishyira mu gipapuro ukakizana kiri mu gipapuro nkaguha irangi nkakubwira irangi ugura nkakubwira n'ukuntu uza gusiga icyo kirahure ukagishyiraho irangi ry'umukara n'irindi risa gutya kugeza ubwo cya kirahure gihinduka indererwamo ariko ukabikora wenyine nta muntu uri buze kwirebera muri iyo ndererwamo hanyuma iyo rya rangi rimaze kuma nibwo nza gukora ya divination noneho kakubwira buji ugomba gushaka ukayigura wamara kuyigura tukayisharija na yerayo cyangwa n'ubundi buryo ni bwinshi hanyuma nkakubwira ububani uri buzane ubwoko bw'ububani bwinshi cyane hanyuma njyewe ukuntu mbikora ntabwo mbaza iyi ndererwamo yonyine gusa muri uwo mwanya buji icanye impa amakuru yawe kuko ni wowe wayicanye kandi ni wowe wayisharije mwumve hanyuma directement nkakoresha n'umwotsi w'ububani ukampa amakuru kuri wowe narangiza nkanareba no muri ndererwamo nayo ikampa amakuru ku birimo kuba aho ngaho ntabwo mpusha mu gihe abandi bo babona ko agomba gukoresha buji ikatera ka kantu k'agashyuhe k'agacu hanyuma muri ndererwamo akagaragaramo bakaba ari byo bakoresha gusa no njyewe na buji wazanye irakumbwira ibyo ni kimwe hanyuma isomo rikurikira iri ngiri ni uburyo ububani buhanura ubu ejo muzaba murifite muzaryumva umwotsi w'ububani urahanura n'ubwoko bw'ububani ubwo ari bwo icyo gihe rero njyewe bw'abani nagutumye bafite icyo nshaka kukumenyaho ya buji wowe wicaniye ugashyira aho ngaho imbere ifite ibyo iza kukumbwiraho hanyuma n'indererwamo bwayo ifite ibyo iza kumbwira akenshi wa mwuka uri mu ndererwamo uraza ukanyeganyeza urumuri rwa buji ukambwira uti dore ndahari wambonye
nkawereka ko nawubonye, kandi uti rero uyu muntu afite ikibazo kimeze gutya na gutya gutya, ndashaka kumuyobora gutya gutya gutya. Ububane nabwo bwita gutya. Wa mwuka ashobora kubwira ni ngaho mantaroma nkorana nawo, nkawubwira ngo nyereka noneho kuri uriya mwotsi, nyereka ko ari wowe ukoresheje iriya buji, ugahita ubinyereka. Nyereka ibyo umbwiye kuri buji, binyerekera ngaho kuri uwo mwotsi w'ububane, naho ukabinyereka, ukabona njye nitegereje ububane sindeha muderugamo. Nangize noneho nkawubwira noneho subira hariya muderugamo, nyereka ibi n'ibi, nabyo nkabireba. Narangiza nkakubwira ni iyi buji umuriro ufate uruzimya, ukaruzimya. Si kwa kundi uhuha ni ugukanda, cyangwa ukaba ufite etenyuwari, akantu k'agatambaro uzimisha cyangwa agapapuro kabugenewe, ukazimya. Wamara kuzimya nuko nkakubwira nitwikira indorerwamo yawe, indorerwamo ukayitwikira, tukagenda nkakubwira ibi n'ibi, amaso akakuvamo, uti mpagararanye na Rusiferi byanze bikunze. Nuko ariko icyo waje ushaka ndakibonye kandi ndakikubwiye, kandi kiza kugira umumaro. Niyo wagenda untuka, nibyo niko bigenda muri ibi ngibi, uheka ukuruma. Bana b'Imana rero, ngubu ubuhanuzi dukoresha kondorerwamo, mbabwiye uko mbikora, mbabwiye amategeko yandi uko abitegeka. Umuntu niwe wihiteramo bitewe na aptitude ze ku giti cye. Iyi rero nta munyabwoba ukoraho, kikubwira ko ushobora kuyikora nta kibazo. Nubona ukunda kureba amafilimi y'amahora cyangwa amafilimi za horreur ziteye ubwoba, umenya ko ari gahunda, umenya ko rwose nawe mbega utarebye filimi zirimo abadayimoni n'amavampire n'ibiki ukumva ntiwasinzira. Kuri rero umenya ko ari gahunda rwose, ibi ngibi wayikora. Abakunda filimi z'amahoreri mwarangira agafilimi uzarebe igice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu cya Jeepers Creepers. Niba uryohewe uzamenye yuko iyi forme ya divination wayikora, uzaze nkwigishe. Iyi myuka rero yose tubona hakurya nta mubi ubaho kuturuta, ariko nk'abana b'Imana dukoramo wa wundi mubi, tukabirukana, tukagaragaza yuko turi abana b'Imana, tukabana mu rukundo. Uwambajije ngo nicyo kizamumubwira yuko ari umwana w'Imana cyangwa se ari umwana w'umubi niki? Nubona udafite urukundo, nubona udafite guca bugufi, nubona udafite gukunda abantu no gufasha abantu, nubona nta rukundo rukubamo, jya umenya ko uri umwana w'umubi. Uwiteka abaho umugisha abarinde, Uwiteka abaho umugisha amurikishirize mu maso he abagirire neza, Uwiteka abaho umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Mwirirwe neza.